nabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali emfo ni amakuru akomeye cyane ni amakuru yo muri aka kanya ni amakuru yihuta ni amakuru atugezeho muri aka kanya ni amakuru by'umwihariko agiye kugenda yibanda ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya ngaho nk'uko bisanzwe aho tugiye kugenda turebera hamwe ariho byinshi bigiye bitandukanye biri kuvugwa muri aya masaha muri aka kanya aha brekingi ini yuzi nuko ingabo za monisiko zari zifite ibirindiro hariya hitwa mubambiro aya masaha rero amakuru ari kutugeraho ngo ni uko bazirimo

ibirindiro ndore yuko bino birindiro bya mubambiro bikunze kwibasirwa n'amabombe na za misire aturuka mu dusozi tugiye dutandukanye akenshi tuba tugiye dukontoroerwa n'inyeshyamba z'ayo mb3 rero zikaba zikunze gushinzwa kohereza amabombe na za misire muri ibi bice bya mubambiro ingabo za sadeke rero bikaba bivugwa yuko mu by'ukuri ibikorwa ziraye zikora bishobora kuba ari ukwimura ibirindiro cyangwa se bishobora kuba ari ukwitegura kugaba ibitero bikomeye cyane ku nyeshyamba za makumyabiri na gatatu dore yuko ibi ngibi bibaye nyuma y'uko itangazo karahabutaka risohotse ryemeza ko abasirikare bagera kuri batatu bamaze kwitaba imana basa mu gihe abandi bagera kuri batatu nabo bamaze kuba bagenda ngo bakomereka bikomeye cyane ni itangazo ryatambutse mu yatambutse nk'uko twakomeje kuba tujyayo agenda tubibagezaho gatanu kuri gatanu ni itangazo kandi rikomeza ryihanganisha abo mu miryango y'abo basirikare bo mu ngabo za sadec bamaze kuba bagenda bahasiga ubuzima ariko na none ni bimwe mu byongereye uburakari ingabo za sadec ziri kuri ubu butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo ari naho abenshi rero bari guhera bavuga yuko sadec ibyo iri gukora iri kwesitara ibikoresho ahandi bishobora kuba ari umugambi ukaraha wo kwihimura akunyesha mbaza emu makumyabiri na gatatu rero ibintu bikomeje kuba abicika ibintu bikomeje kuba bikomera cyane kurushaho dore yuko muri aya masaha nkubwira ko rwose mu gihe izi ngabo za sadeke zikomeje kugaragaza uburakari bukomeye cyane no kurebana ay'ingwe n'inyeshyamba z'ayo makumyabiri na gatatu nyuma y'uko zikomeje kugenda zibibasira ndetse zibateramo ibibombe bikomeje kugenda bihitana bamwe mu basirikare b'izi ngabo ni amakuru menshi ni amakuru menshi rero mu by'ukuri agiye adusesikaho muri aka kanya hanyuma nk'uko bisanzwe nange nkavuga ati nze nihuta cyane nbanze nyabagezeho adaraye yuko itsinda rigari ryacu riba rikomeje kugenda ribikurikiranira hafi ribicungira arimenya uko byifashe muri agise zose kugeza kuri aya masaha rero nakubwira ni uko ari icyo gitumbuko kibaye rwose cyo kwimuka igitaraganya cyangwa se kwimura ibirindiro ndetse yemwe ibimodoka bikaba bigaragaye birimo biratunda ibikoresho by'izi ngabo bivuga ko rero hoakubabiiye kestarwa mu bindi birindiro bishasya mu rwego rwo gukumira o kwirindakoinesamba zakongera akumisha ibibombe muri ibi bic arik nanon binashoboka cyane abishobora kuba ari uburyo bwo kwestara ndetse no kugerageza kwihimura ku yesyamba za isaha kume kumenya yosiinda ige mpaka tubikugejejeho ari kuekk

ese yaba yitabye imana ese yaba arwaye cyangwa se yaba ari mu hahe aherereye hehe mu by'ukuri dore ko

kwamamaza ibyayo makuru ariko nanone hakaba hari kwibazwa rero aho uyu mugabo yaba aherereye ni mu gihe umuvugizi w'ibiro bya perezida antoine felix ciseke d'iciro mbo atina salama nawe mu byo yatangaje atigeze agaragaza ko yaba azi aho antoine felix ciseke d'iciro mbo aherereye ariko nanone isoko z'amakuru yacu ziremeza ko rero uyu mugabo antoine felix ciseke d'iciro mbo ngo yaba agiye kumara hafi iminsi ine yose ngo yarafashwe n'uburwayi butunguranye rero mu by'ukuri akaba ari amwe mu makuru ari kugenda atugeraho mu by'ukuri dukomeje kuba tugenda dusesengura ndetse dushakisha kumenya byimbitse kugira ngo ayo turaza kuza kuba tugenda tumenya tuze kugera gutya tuyabapudetinga gusa muri aka kanya icyo nakubwira waba usigaranye ni uko amakuru turimo turagenda duhabwa nuko anitwa handiye felix gisekedi ngo yaba afite ikibazo cy'uburwayi nkuko namaze kuba mikubwira ngo ni uburwayi rero bwamufashe gutunguranye mu gihe cy'iminsi nk'ine itambutse rero akaba ari amakuru dukomeje kuba tugenda duhiga dukurikirana kwa ngo tuze kumenya ibyo ari byo uko bigiye byifashe gatanu kuri gatanu ni na gutyo ntakubwira ngo rero nyamuneka we muntu ugeze hano bwa mbere kora bukorera ukorera aiko ya ibiganiro byacu bijya bibashe kugenda bigera ku hantu henshi hagiye hatandukanye ni mu gihe kandi ayandi makuru agenda atugeraho ni uko izi ngabo za sadeke mu gihe ziri mu gahinda kenshi cyane ko kubura mu barwanyi bazo ni uko na ngo zikomeje gukora ubutumwa bwazo neza dore yuko binyuze mu itangazo rikomeye ryashyizwe hanze n'umuryango wa sadeke ni uko rero izi ngabo ngo zikomeje gukora ubutumwa bwo gutoza no guha imyitozo karaha butaka abasirikare b'ingabo za leta ya kongo efari ndetse mu bisata bigiye bitandukanye rero harimo abirwanira ku butaka abarwanira mu kirere ndetse yemwe n'abagore guhanira mu mazi aba bose rero bakaba barimo ngo bahabwa imyitozo mu bihe bigiye bitandukanye ndetse kandi ngo imyitozo ikaba irimo itanga icyizere cy'uko izi ngabo isaha n'isaha rero ngo zishobora kugira gutya zikaba zagaragaza ibikorwa karaha ubutaka bikomeye cyane kuri ubu butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya nko nyuma y'igihe kitari gitoya zigerageza rero kurwana na emu makumyabiri na gatatu ibintu bigakomeza kugenda bigorana umunsi ku munsi reka nk'uyibutse ko rero nyamuneka mu gihe turimo tugenda tukugezaho aya makuru wamaze gukanda reka kanze sheya hano kuko iyo nga makuru nk'aya ngaya ntahandi wayasanga uretse kuri kigali emfo reka ndetse tuyakomereze kuri iyi nkuru ndabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali y'emfo ni amakuru aba akomeye cyane ni amakuru by'umwihariko aba agiye kugenda yibanda ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo nk'uko bisanzwe tugenda turebera hamwe rero byinshi bigiye bitandukanye rwose aho rero tugenda twibanda muri iyi mirwano ikomeje guhuza izi ngabo za makumyabiri na gatatu ndetse n'ingabo za leta ya kongo efari ndetse n'abafatanyabikorwa abazo batandukanye barimo ingabo z'igihugu Burundi barimo ingabo za Tanzania south Africa marabu yemwe n'imitwe yitwaje intwaro FDL wazarendo mayimayi n'indi mitwe myinshi cyane aba bose bakaba hamwe ro kugira ngo bahige bukware kandi bavudukane birukankana inyeshyamba za em b3 imisozi nibintu bikomeje kugorana aho muri aka kanya makuru nkuzaniye na makuru yihuta ni breaking news a yemeza ko

benshi cyane bo ku ruhande rwa leta ya kongo efuperi ndetse bagiye kugaba ibitero karaha butaka kuri izi nyeshyamba za ya makumyabiri na gatatu zamaze kuba zigenda zigaruriza ibi birindiro bitatu byose by'ingabo za munisiko zamaze kuba zigenda zitakaza ibintu navuga ko rero bikomeje guhindura isura ni mu gihe ku ruhembe rw'imbere hakomeje kugaragaraho ingabo zo mu gihugu cy'u Burundi zikomeje kuba zigenda zigaragaza ko zo zifite imbaraga ndetse zigaragaza ko ari zo rwose zifite ahangaha ijambo rikomeye cyane mu kugaba ibiti

amakuru menshi nubwoho ndimo nkubwira iby'iyi nkuru rwose reka nkubwire ko

ininyeshyamba zikomeje kugaragaza ko zifite rero guhangana no kwihagararaho bikomeye cyane mu gihe fri dese bikorwa naho bakomeje mu myitozo ihanitse ndetse no gukusanya icitwa ibikoresho karahabutaka nubwo kandi bikomeje kugenda bivuga ko rero ino mirwano n'ubundi iraza kuza kugenda iyubura mu masaha makeya hashobora kuza kuza kubaho icyitwa kwasana ndetse guhondagurana bikomeye cyane kuri izi mpande zombi kubera uwo musada w'abasirikare benshi cyane bamaze kuba boherezwa muri biriya bice byamaze kuba bitakazwa n'izi ngabo za monisiko ni na gutyo mbahaye ikaze mbahaye ikaze mbinjiza mu makuru neza ari amakuru yacu kuri kigali yempfo ni amakuru nyamuneka aba akomeye ni amakuru aba agenda adusakazaho byinshi agenda atugezaho byinshi bitandukanye akaba ariyo mpamvu musaba rero kuba wakanda subscribe mu bambere mbere ndetse kandi ukagira gutya ukagira gutya ugakanda kuri ugakanda kuri reike ndetse kandi wanasoza ukagira ucya rero ugahita ukanda rwose kuri shyaka kugira ngo ibiganiro birusheho kugenda bimeze neza cyane rero reka nkubwire yuko mu yandi makuru ntibyaza kuza nkubwira ni uko bikomeje kuba ibicika kuri ubu butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo kubera ko n'ubundi zinyeshya mu makumyabiri na gatatu bikomeje kugenda bigaragara yuko zikomeje kugenda zavansa mu gihe ingabo za leta ya kongo efe aridesi zikomeje kugaragaza rwose imbaraga nkeya cyane rwose e, navuga ko kandi isaha n'isaha izingabo nazo a, kabisa, a, yuko ziri mu myitguro ishobora kuza gutanga umusaruro mvuge ngo tubanze tuze turebe ino mirwano rwose iteganyijwe iiimbe ishobora kubura saa yuko n'izindi soko zamakuru yac ziitubiai umuambi wkuatakia mubiindio byayos rimuk kuba za kibumba naho hagaragaye abasirikare benshi cyane ba efuperi ndetse n'abarundi bamaze kuba bagenda bamanuka berekeza ahari muri kanyamahoro isaha ni isaha rero hashobora kuza kubaho gukozanyaho no gutwikana bikomeye nk'uko izi soko z'amakuru yacu zikomeje kuba zigenda zibicungira hafi kuri iki kibuga cy'imirwano ni na gutyo ngo ubwire ngo amakuru nkangahe ariko tuyakomereze kuri iyi nkuru ndabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali emfo ni amakuru akomeye cyane ni amakuru yo muri aka kanya agiye kugenda yibanda ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho tugiye kugenda tugaruka ku mirwano ikomeye cyane n'imirwano ikomeje kumvikana mu burasirazuba bw'iki gihugu mu bice bitandukanye muri tere twariye amasosiyete urucunga ndetse na nyiragongo yemwe turagaruka ku bikomeje kuba bigenda bivugwa kuri ubu butaka ariko ku ikubitiro reka mbanze nk'ubwire yuko rwose muri aka kanya hanyuma y’amasasu menshi yumvikanye mu nkengero z'umujyi waguma niho byavugaga ko rero habaye imirwano ikomeye cyane aho ingabo za leta ya konga efardese zihanganye n'inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu mu burengerazuba bw'umujyi wa sake reka mite nkubwira ko wa muri aka kanya rero nkuzaniye amakuru akomeye cyane inkuru ya mbere nuko muri aka kanya umujyi goma wamaze kuba wagotwa n'abasirikare badasanzwe bambaye bidasanzwe bafite ibikoresho bidasanzwe bigaragara ko hari imyiteguro ihambaye bishoboka ko rero ingabo za efari ndetse n'abandi bafatanyije mu by'ukuri bashobora kuba bamenye ko hari ibikorwa bikomeye cyane bishobora kwataka uyu mujyi dore yuko hagaragaye amatsinda y'abasirikare benshi cyane bambaye mu buryo budasanzwe yemwe n'imodoka zidasanzwe n'ibikoresho by'irwanisho bidasanzwe rwose bakaba barimo bazenguruka uyu mujyi uburyo iyo wagomba kuburyo ibintu bigaragara nk'ibyahinduye isura mu masaha make cyane yatambutse ni ibintu rero biri kuvuga yuko hari itsinda ry'ingabo bakarahabutaka ryashyizweho riri kugenzura uyu mujyi amanywa nijoro ku buryo bari gukumira ibitero ibyo aribyo byose bishobora kugabwa kuri uyu mujyi ni nyishyamba za emu makumyabiri na gatatu utise ibi ngibi bije bite biturutse he bizanywe niki ni amakuru yizewe ari kugenda atugeraho nubugambanyi bukomeye cyane bwakorewe ingabo za leta e ya kongo FRDC akaba ari kbaai ubuambayiongo bwakozwe n'ingabo za monisko izi ngabo zikaba ari muri zimwe zari zifite ibirindiro ibirindiroha mu mui wa Sake ndetse no mu nkengero zaho muri aka kanya rero nkaba nkubwira yuko inyesamba za m kuabduhiniye ku se cyanwae kunuu komy yasohowe kinyamakuru fp nuko cyamaze kubacemeza yuko nibua ibirindiro cyangwa se defense difensi zose z'ingabo za ms zari ziri muri kargce kasake n'inkengero zaho ubu ngubu ngo byamaze kwigarurirwa n'inyeshyamba za m adore yuko bivuga ko izingabo ngabo za monisio zataye ibibirindiro zikigendera bikaza kurangira rero abicakiwe n'abarwanyi ba m biri mu biteje biimubite mu biteje ikibazo gikomeye cyane kuri ubutaka bwa repubulika ya ya Kongo umutekano wakashijwe inguni zose ibintu bisa nk'ibidogereye muri akakaya aho aya makuru anavuga ko umutekano wakajijwe bikomeye cyane ku buryo utabyumva ni ibintu rero bigaragarira ijsho rya buri wese ubasha kubona amafoto n'amavideo bikomeje kugenda bigaragara muri ino migi sake ndetse n'umuji wagoma uburyo ki abasirikare bamaze kuba bagenda bipampa uburyo bamaje kubabagenda bitegura uru rugamba anavuga ko ibintu bikomeje kuba bigenda bihindura isura umunota ku wundi ni mu gihe rero n'ubundi nikugezaho ayo makuru akomeye amakuru ndetse anateye ubwo bakurundi ruhande ndetse amakuru akomeje kugenda yuko mu gihe ingabo garizge, bukomeye, chane, za leta ya Kongo bikorwa bugarijwe mu gihe kandi bakomeje kugaragarizwa ubugambanyi bukomyekomye mbikubwira areka mpite nkugezaho ni inkuru y'akababaro niinkuru iteye agahinda imaze kuba igenda mu mwanya watambutse amakuru yemeza ko rero ingabo za sadeke ziri mu butumwa bwa sadeke cyangwa se azi mu butumwa bwiswe samidi yarasi ahangaha ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo mu kanya katambutse rero zikaba zasohoye itangazo rikomeye itangazo rikomeye cyane aya ni itangazo rero ryemeza ko mu by'ukuri uh, uyu muryango uri kwihanganisha imiryango uh, y'abasirikare batakaje ubuzima kuri uubutaka bwa repubulika iharanya demokarasi ya kongo uti rero uh, byifashe bite ni wa afurika y'amajyepfo uh, cyangwa se SADC uh, watangaje ko abasirikare uh, batatu ba bishwe n'igisasu cyarajwe uh, mu birindiro byabo muri repubulika iharanya demokarasi ya kongo hari ahitwa mubambiro naho abandi uh, batatu ngo barakomereka yemwe biteye ubwoba mu gihe

ko inomirwa hano nayo ikomeje kugenda yihindurirwa umuvuno mu bice bigiye bitandukanye mu kanya gato reka nze nkwerekeze noneho ahitwa muri rwindi n'akanya bayunganaho ibintu byamaze kuba bifata indi ntera ibintu byamaze kuba bihindura isura mbahaye ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali y'emfu ni amakuru aba akomeye cyane ni amakuru by'umwihariko mba mugihe namutegurirwa n'itsinda rigari ryacu hanyuma nanjye nkaza nihuta cyane mita anyabagezaho niba rugamira ugeze hano nyamuneka akora kuri layike urebaho hasi handitse sabuse kandi mu wa mbere ukande kukazogera kugira ngo mu gihe cyose duteretseho ikiganiro nk'iki ngiki cy'uwo wa mbere mu kubona notifikasiyo ikubwira ko twagiteretseho kabisa hanyuma urebe hirya gato cyane ukoreshe ya usangize inshuti n'abavandimwe ibiganiro byacu hanyuma aho hasi hari nimero ya watsapu ihari utwandikire tubushyire ku rubuga rwa watsapu rwa kigali emfo aho uzajya ubona amafoto n'amavidewo y'ibikomeje kuba bigenda bibera ku rugamba hano ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo muri iyi mirwano ikomeye ikomeje guhuza ingabo za leta ya kongo n'abafatanyabikorwa bazo n'inyeshyamba za makumyabiri na gatatu nihuta reka nkubwire yuko mu minsi yatambutse nakubwiraga yuko muri rwindi n'akanyanyabayonga ibintu bikomeye n'ubu birakomeye kuko twamaze kumenya yuko

abasirikari badasanzwe n'abasirikare rwose ngo bafite imyitozo ihanitse imyitozo ihambaye ku buryo rero bisaba ko ari ase kuza gukorwa mu operasiyo ahambaye kandi ahanitse eh, ku ruhande eh, rwa fardse ndetse bikorwa bayo kugira ngo abarebe nimba bakumira ibi bitero ndetse nimba umugambi wo kwigarurira rwindi eh, wabashobokera mu buryo bworoshye ibintu bikomeje kuba biba bibi cyane ibintu bikomeje kuba bigenda bihindura isura kuri iki kibuga nkubwira ngo nta nah, handi yameka ntahandi makuru nkaya ngaya niyo mpamvu nusaba gukora subscribe sabusribe ugakoa lik uakoas like, hanyua ubundi tugakomeza tugenda twumva ni nkuru ndabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali emfo ni amakuru akomeye cyane ni amakuru yo muri aka kanya ku itariki ya munani z'ukwezi kwa kane umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane ni amakuru akomeye cyane ni amakuru agiye kugenda yibanda ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo nk'uko bisanzwe tugiye kugenda turebera hamwe n'ibyo byinshi bikomeye cyane bikomeje kuba bigenda byumvikana mu mirwano ikomeye ikomeje kugenda ihuza ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo efuperi ndetse ndetse n'abak

wahurira n’akaga muri aya manywa rwose aho rero ngo zongeye gupfa mu masaha y'igitondo y’urukerera aziciye muri ibi bice azishaka kwinjira mu mujyi wa goma dore yuko ngo ahangaha rero uturutse muri ubu burengerazuba bw'umujyi wa sake mu majyaruguru yabwo ari mu birometero niburango 20 kugira ngo ubugeze mu eh, muji waoma urumva ko ari ahantu hafi cyane rero mu by'ukuri ngo inyeshyamba za m 23 zikazongera rero kwahuranya iyi nzira zirapfumuranya azifite umugambi ukomeye wo gushaka inzira yoroshye yatuma zihinguka mu mujyi mumuji bu bu mu bu, buryo bworoshye ntago byazoroheye kuko aho ngaho mu 20 ushaka kwegera mu muji waoma azaje kuhasanga icitwa timu nini cyane eh, basirikare badadiye ngo baturutse mu gihugu cy'uburundi emwe bafatanyijenabsadek mu kurinda umuji wagoma abangaba rero ngo ingabo z'uburundi zahise z'ibiraramo zirabataka mu byukuri bikomeye cyane aho rero amakuru akomeye muri aka kanya ari kutugeraho nuko abagera kuri babiri ngo bafashwe matekwa yemwe bakamburwa n'ibirwanisho bari bafite niamakuru isoko ry'amakuru yacu iherereye hariyarikomeje kuarigenda rikurikirana mu bykuri doreko imirwano yakomeje kugenda ibera muri izi nkengero z'umuji wa sake ndetse n no mu misozi iwukikije ikomeje kuba ikomeye ndetse yemwe no kugerageza gushaka gufata uyu muji wa sake nabyo bikaba bikomeje kunanirana hakaba rero hari hacuzwe uno muvuno uwundi mushyashya ukomeye wo kwinjira mu muji wa ske bapfumuriye mu burengeraza bw'amajyaruguru y'umui wa rero abikaba bimaze kuba biaibyakatsi rwose bikaabihindutse isura ikaba ibyo e, iozio barimo barasubizwa inyuma n'umuriro ukomeye cyane barimo barotswaho n'ingabo z'abarundi zari ziri muri ako gace bivugwa ko rero n'ubundi amakuru tugikomeje kuyakurikirana kugira ngo tumenye neza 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 uko iyi operasiyo yarangiye ni operasiyo isoko z'amakuru yacu zitubwira ko yatangiye ya mu rukerera rw'uyu munsi hagana ku isaha z'isa kumi z'ijoro aribwo iyi timu cyangwa se batayi y'abasirikare b e m makybgatatu yari yerekeje muri ibi bice hanyuma rero ikaza kuza guhura n'iri nsanganya mu masaha yo ku rukerera rwose nk'uko tumaze kuba tugenda tubimenya nk'uko anakunze kugenda mbibabwira rero n'ubundi ahangaha muri ibi bice bya sacyi ndetse no mu nkengero z'umujyi goma hararinzwe bikomeye cyane hararinzwe bikomeye cyane mvuga bikomeye cyane wumve ko bikomeye cyane kubera yuko kuva inyeshyamba za makumyabiri na gatatu uzatangira kugera amajanja ino mijyi uko ari ibiri ingabo za sadeke zazanye ibikoresho bihambaye ndetse n'abarwanyi benshi cyane zibashyira muri iyi miji kugira ngo babashe kuba barinda umujyi wa goma ndetse n'umujyi wa sake bikomeye rero kugeza aka kanya amakuru yizewe n'uko abarwanyi baturutse mu bihugu nka south africa na tanzania n'ibikoresho bya bukarahabutaka aribo barinze iyi miji ku buryo rero gupfa kumeneramo ari ibintu bidashobora kuza korohera izi nyeshyamba ni mu gihe n'ubundi ubuyobozi bwa makumyabiri na gatatu mu mazi uvuga ko isaha ni isaha mujyi wa guma nabo ushobora gufatwa ariko rero ndagira ngo nkwibutse ko nubwo ari uko bimeze ni uko uyu mujyi na wo uradadiye rwose kuko niba mwibuka neza hazanywemo ibikoresho karabutaka bitahura rwose ndetse bikanamenya ko hari na za misire zigiye kwirasa muri uyu mujyi yemwe abasirikare bakomeye ndetse n'abandi bose turiya tubona ku rugamba hari hasi bose barinze uyu mujyi bivuga ko rero uyu mujyi kugira ngo ingihe gatatu isaha n'isaha ziwinjiremo ari ibintu bitapfa koroha rwose dore yuko na bacancuro twagiye tubabwira abenshi bose bagose uyu mujyi bawurinze bikomeye cyane ndetse n'umujyi wa wasake na ngo murabyibuka ko nyine cyambaza makumyabiri na gatatu zagerageje kuwigarura no kuwufata ariko bikaza kurangira biwuciye mu myanya y'intoki dore yuko icyo gihe indege z'ukwezi kuri makumyabiri na gatanu zo zatabaye ndetse zikaza kuza kubasubiza inyuma zikabageza mu misozi inzu ya zandumba n'ahandi aha rero hakomereje urugamba rukomeye rw'injyana muntu mu minsi yakurikiyeho kugeza n'uyu munsi urugamba rukigiye rukomeye muri ibyo bice sinabura kuvuga ko rero na nubwo

anzni uburyo budasanzwe buteye bute ni uburyo rero ingabo zaturutse mu hugu by'amahanga azirimo ziragenda ziga neza tere ziga ikibuga akimirwano cyane cyane ko bano basirikare abenshi baba batamenyereye iki kibuga bari kurwaniraho bityo rero abenshi bakaba bari kugenda biga neza ikibuga ndetse banagenda biga abamenya ahantu haba hagiye hari ahakambitse cyangwa se hari amakampu ayo ni ishyamba za makumyabiri na gatatu cyane cyane hakaba hari kwifashishwa rero ikoranabuhanga n'uburyo bwa mapu kugira ngo bano basirikare baba batamenyereye kino kibuga cyahangaha muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo babanze bigatere neza hanyuma bajye babona uburyo kibataka uru rugamba hari mu gihe ingabo z'abarundi zo rwose zamaze kuba zinamenyera iki kibuga kuko zihamaze igihe kinini cyane arizo zisigaye rwose zimanuka zikajya gukozanyaho n'inyeshyamba yamaza makuyab na ga ibintu e navuga ko biba bikomeje kugenda biba agateranzamba kuri ubu butaka ni mu gihe kandi ayandi makuru akomeye ari kugenda atugeraho nuko kuva uyu munsi ndetse kugeza ku itariki nibura ya 15 ngo hari operasiyo ziri gutegurwa z'abasirikare badasanzwe ba frdc bakabagiye kuzifashishwa uburyo budasanzwe bw'ikoranabuhanga ndetse na za drone hanyuma bakongera kugaba ibitero ahari ibirindiro bikomeye cyane tukaza tugenda zitukztugendau babwira byose uko bigiye byifashani na gutyo ambashimiye mbabwira ngo amakuru nk'ayangaha nta handi wasanganyamuneka mu kande kuri like subscribe amukoreshe ya hanyuma amakuru nk'aya ajya akomeza kugenda bageraho kugiye reka mbabwira ngo amakuru nk'ayo reka tuyakomereze kuri iyi nkuru ndabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali y'epfo ni amakuru akomeye cyane ni amakuru yo muri aka kanya agiye kugenda yibanda ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho tugiye kugenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye birimo imirwano ikomeye cyane yabaye kuva mu masaha yatambutse kugeza muri aka kanya bityumvikana ko hari urusaku rw'imbunda ziremereye mu bice bitandukanye naza kukwerekeza hariya hitwa neza neza ahitwa ndosho amuherekeze ahitwa mugunga ndetse n'ubundi bice bitandukanye bicumvikanamo imirwano kugeza muri aka kanya ni amakuru menshi cyane rero tujya kugenda turebera hamwe aho njye kuzakugenda nkubwira yuko isoko z'amakuru yacu zitubwira yuko rero rucyambikanye hagati y'ingabo za leta yakongoye faridesen n'abafatanyabikorwa bazo batandukanye yemwe mu nkengero z'umujyi wa Goma bivugwa ko rero inyeshyamba za makumyabiri na gatatu zakamejeje yemwe isaha n'isaha zishaka kwinjira muri uyu mujyi ni ibintu rero hano navuga ko bikomeje kuba biba ibicika cyane cyane rwose muri ibyo bice ariko nanone reka nkubwire yuko uh, ngiye kukubwira amakuru menshi cyane muri iyi nkuru reka nze nkubwire ko uh, sosiete sivile yemwe ndetse n'abaturage muri rusange bamaze uh, kuba bagenda batangira gusaba leta ya kongo ngo ko yafunga imipaka uh, n'igihugu cy'urwanda biturutse uh, kukuba inyishyama za m um, makumyabri na atatu zikomeje uh, kugenda zataka ibijyanye n'imiji iminini ndetse n'imiji ikomeye nk'umujyi uh, wa sake ndetse n'umujyi wa goma ibi rero bikaba byatumye by'ukuri abaturage batangira gusaba ko imipaka ihuza igihugu cya kongo n'igihugu cy'u rwanda yafungwa byumwe hariko na sosiyete sivili yahariya mu mujyi wa goma ikaba yamaze kuba igenda ibitangaza ikindi niuko abaturage batangiye gutegura imyigaragambyo ikomeye cyane mu gihe leta ya kongo yaba ntacyo ibikozeho si ibyo gusa kuko ngiye kukubwira amakuru menshi navuga ko ari menshi cyane ariko nanone nk'uko mu bizi nk'uko binasanzwe yemwe nuko ngiye kukubwira yuko aya makuru yacu agiye kugenda yibanda cyane cyane kuri ubutaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongoni ni nayo mpamvu nkusaba gukora sabusikurayibe mu ba mbere ugakora layike mu ba mbere nyamuneka ka layike tuba tunazikeneye ari nyinshi rwose mukore kuri layike hanyuma urebaho hasi hari nimero ya watsapu ya kigali yempfu twandikire tugushyire ku rubuga rwa watsapu rwa kigali yempfu muri aka kanya reka nkubwira ngo rero ahitwa muri iki wurero ahangaha rwose akaba ari hafi neza neza yarake aruberi ahangaha rero biremezwa neza bidasubirwaho ko batayo nyinshi cyane z'abasirikare ba frdc ndetse n'abasirikare baturutse mu gihugu cy'uburundi bamaze kuhagezwa muri uyu mugoroba aho rero

nibari kwifashishwa rero n'ingabo za leta ya kongwa fridc bakaba ari abasirikare baturutse mu bice bigiye bitandukanye harimo abakongomani harimo abarundi harimo abaturutse south afurica na tanzania na malawi ndetse n'abawagi ni aba burakwata b bose mu by'ukuri ni ingabo nyinshi cyane zikomeje kugenda zishakisha uburyo ki zabona uburyo bufatika bwo kwivuna inyeshyamba za makumyabiri na gatatu nubwo bikomeje kugenda bigorana muri aka kanya nakubwira yuko amwe mu makuru yizewe nuko mu mujyi wa guma noneho abitwa abazarendo rwose ngo ubu ngubu bamaze kuba banahabwa icyitwa ibirwanisho cyangwa se ibikoresho by'imipanga imihoro bikaba ari bimwe mu bikoresho byamaze kuba bihabwa abazarendo mu by'ukuri bikaba ari n'ibintu biteye ubwoba ku ruhande rumwe nubwo n'ubwoba baturage twaganiriye bahariya mu mugi wagomabari kutubwira ko rwose ari bisanzwe binatewe nuko inyeshyamba za wzarendo cyangwa se abarwanyi ba warendo basanzwe n'ubundi bitwara mu buryo buteye ubwoba ngira ngo murabizi ubwobaiamuabizime mubikorwa bihambaye ubu kuendakuese krubungboleta ya kongo yabifashishije kugira kugiran bahashye nanone nkaba navuga ko ibintu byongeye guhindura isura ubo bame mu baturage twaganiraga batubwiraga ko bongiye kubona ubianuwzaendo zifite imipanga mishasha ngo zahawe na guverinoma y'iki gihugu nibigaragara ko rero ibintu bikomeje guhindura isura umunsi ku munsi ndetse yemwe no munota ku munota kuri ubutaka bw'iki gihugu umuntu akaba yavuga ko rero intambara iri kubera kuri ubu butaka isaha ni n'isaha iraza kuza guhindura isura ni mugih mu zindi as zitandukanye tuvuye muri s rero uh, ya hariya muri s yemwe no mu nkengero zask nuko nakubwira ko n'ubundi inoteri twariye masisi yose ikomeje kumvikanamo ibiturika ikomeje kumvikanamo imyiteguro ihambaye ibi byose biri gukorwa n'ingabo za leta ya kongo ndetse detseafataya akobera ko igitutu gikomeye cyane gikomeje gushyirwaho n'inyeshyamba za m 23 agikomeje gikomeje gusumba igitutu ingabo za leta n'abafatanyabikorwa bari gushyira kunyeshyamba ibingi ibingibi rero birimo biratanga amahirwe menshi y'ibyago bikomeye cyane ku ruhande rw'ingabo za leta isaha n'isaha zishobora kugira gutya zikaba zanashiduka yemwe zanafatanywe umujyi wa goma dore yuko mu yandi makuru dufite asa nk'akomeye cyane nuko ingabo za leta kongo nazo ubwazo zamaze kuba zigenda zinavumbura yuko mo indani mu basirikare harimo ngo n'abagambanyi harimo ngo abagambanyi mu by'ukuri kandi ngo ingabo za leta imfungwa y'ifaridasa ziteguye kugenda zihanduramo icyitwa aba bagambanyi kugira ngo zirebe ko zagerageza gutsinda uru rugamba n'ubwo rusa nkurukomeje kugenda rukomera umunota ku munota umunsi ku wundi ruragenda ruhindura isura ruragenda rukomera kurushaho mu gihe rero

imigambi ikomeje kugenda ishyirwa imbere ariyo gutsimbura ndetse no guhashya zino nyishyamba ariko none umuntu yavuga yuko byanze bikunze imiryango mpuzamahanga nayo ikomeje kugenda itegura ibikorwa byo gufasha repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse n'inyishyamba za makumyabiri na gatatu kuba habaho ubwumvikane binyuze mu nzira za politiki dore yuko nk'uko namaze kuba nyerambi babwira amakuru yacu yatambutse yemwe na perezida w'afurika ye posilera amavosa mu ijambo rikomeye cyane yavugiye mu gihugu cy'u rwanda akaba yavuze ko rero bigaragara yuko igisubizo cya politiki gishobora kuba cyafasha mu kubona amahoro arambye mu burasirazuba bw'iki gihugu kubera ko amakuru rero mfite ni menshi cyane ariko nanone kugira ngo mu kanya gato cyane nze kuza kugaruka tugenda turebera hamwe apudeti zigiye zitandukanye reka mbaze mubwira ngo aya makuru nk'aya ngaya nta handi wayasanga uretse kuri kigali y'imvune ni nayo mpamvu nk'usaba ngo nimba ari ubwa mbere ugeze hano ukore kuri sabusikurayibu ukore kuri layike ukore ndetse yemwe no kuri sheya kugira ngo ibiganiro byacu birusheho kugenda bigera kure muri aka kanya rero reka nkubwire ngo amakuru nk'aya ngaya reka tuy kuri iyi nkuru tuzi kugenda tubana mu yandi makuru bayo ndabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali y'emfo ni amakuru akomeye cyane amakuru yo muri aka kanya agiye kugenda yibanda ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho tugiye kugenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye turagaruka ku mirwano ikomeye cyane yongeye kumvikana kuri uyu munsi ndaje nkubwire ko rero inyeshya mbaza ee makumyabiri na gatatu muri aka kanya ziri kurwana umuhenerezo azirimo ziragerageza kongera kwinjira ndetse no kwigarurira umujyi wa sacye ariko nanone amakuru ari kutugeraho nuko izi nyishyamba ngo zitari koroherwa kubera umubare w'abasiramu

yepo akaba ari sirirraamavoza uyu akaba yatangaje ko ibibazo by'umutekano mukeya mu burasirazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo ngo bizakemurwa mu nzira y'amahoro aho kuba inzira y'intambara mu magambo ye akaba yagize ati mvuye mu rwanda mfite imbaraga zisumbuye zuko dushobora kugera ku gisubizo cya politike abaturage ba Republika iharaniya demokarasi ya kongo barifuza amahoro cyangwa se barashaka amahoro ati kandi nanone abaturage b'igihugu cy'u rwanda nabo barashaka amahoro ati rero twese hamwe dukwiye gukora ibiganiro cyangwa se Gu, dukwiye gukora ibigarura amahoro um, muri kariya gace mu buryo bwa politike cyangwa se mu um, buryo bw'ibiganiro nkuko uyu mugabo yamaze kuba agenda abyitangariza mu um, magambo ye mu ruzinduko rukomeye cyane yaragiriye mu gihugu cy'u rwanda yaramaze no kuba agenda asoza muri aka kanya nkugezaho iyi nkuru nihuta cyane rero wambanze nsimbukire ku butaka bwa repubulika iharanirademokarasi ya kongo tugaruke kuri izi nkuru zikomeye na mapaje manini page zigiye kugenda zerekeza mu muji wa sake ndetse no nkengero zawo hakaba hari kumvikana imirwano ikomeye nyamuneka imirwano yagaragayemo ingabo zidasanzwe ingabo zidasanzwe zaje m mb amakuru kandi yizewe atugeraho aravuga yuko mu nkengero z'uyu muji wa sake habaye imirwano ikomeye cyane kuburyo nomuri aka kanya nkugezaho iyi nkuru hakirimo kumvikana ikomeye kubera ngo inyeshyamba za makumyabiri na gatatu zirimo ziragerageza kongera gufata umujyi wa sacye dore yuko izi nyeshyamba zigeze kugerageza ibi bikorwa byo gufata umujyi wa sacye mu gihe cyatambutse zikaza kuza rero gukomwa mu nkokora n'indege za sukesi makumyabiri na gatanu muri aka kanya amakuru atugeraho rero nuko ngo zongeye eh, kuhatakabikomeye cyane ndetse ngo zinagaragaza ibimenyetso cyangwa se simbole eh, kuba zakigarurira uyu mui ariko kugeza aka kanya ngo bikaba bitaraborohera ah, ko isoko z'amakuru yacu ziri hari aziravuga ko harimo kumvikana imirwano ikomeyendetse e kuruhande rw'ingabo za leta ya kongo FRDC hagaragaye abasirikare batari bamenyerewe kuri iki kibuga kimirwano ko ari ama special forces mu mu gihugu Burundi ndetse no bindi bihugu bitandukanye bya c'imirwanoek ya Turuti, Mojugu, ko bayarinda uyu mujyi waguma kuko ngo hagaragaye abasirikare bambaye imyambaro idasanzwe ariko nanone b'abirabure ariko abangaba rero ngo akaba aribo bakomeje guhangana rero bikomeye cyane n'ingeshya mbaza ya makumyabiri na gatatu ni isoko z'amakuru yacu ziri hariya ziri kutubwira yuko ino mirwano ikomeje kugenda iba kandi inakomeye gusa nanone andi makuru ahari dufite akomeye ni uko ngo kuva nibura mu byumweru bigera kuri bibiri byose bishize imirwano yagiye

omu misozi ibukikije cyane cyane byaba bigambiriye kwigarurira unomugi rero ariko tugeraho aravuga ko nibura hamaze kugwamo abasirikare basaga ibihumbi bitatu mu byukuri ngira ngo birumvikana ko rero ari abasirikare benshi cyane rwose bamaze kugwa muri ibi bikorwa by'imirwano iri muri aka ka no no mu mu nkengero zaho cyane gusatira uyu gushaka ko nk'uko k ndeseo munkengero bikomeje kugenda bihurizwa rero mu gihe n'ubundi mu zindi akisi zitandukanye naho hari kumvikana amabombe menshi cyane kubera ko ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo uyu munsi nta karuhuko nta poze zigeze zitanga ku nyishyamba za makumyabiri na gatatu ahubwo bongeye gukozanya aho bikomeye cyane bongeye kurasana biteye ubwoba ariko direkamba suhuze kandi mbahe ikaze mbahe ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali y'imfungwa nkubwire ngo nyamuneka niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi shene yacu wakora sabusikurayibu mu ba mbere ugakora layike ugakora komenti yemwe ukaba wanasangiza inshuti n'abavandimwe bino biganiro byacu hanyuma ukibuka kurebaho hasi hari nimero ya watsapu ya kigali ya tuko tukatwandikira tukagushyira ku rubuga rwa watsapu rwa kigali emfo hanyuma nihuta acyane reka nkubwire ko iyi mirwano ikomeje kugenda iri kuroza mu burasirazuba bw'iki gihugu ikomeje kugenda igwamo abaturage batari bakeya ndetse binzirakarengane aya ni makuru yizewe yabashije kuba yagenda atugeraho nuko wahari muri teritwari ya rucuro inyesyamba za m ngo zaba ziri kuhakoreshereza imyitozo y'abasirikare bashyashya zigiye kunguka basaga igihumbi bose abanrerobakaba ari muri bamwe mu bakusanyijwe kandi ngo bishimiye kujoyininga kino gisirikare cya m rero ngo bari mu myitozo karaha butaka yo kuba aba joininga fc m gisirikare gikomeye cyane kugira ngo rero bakomeze ibikorwa byo kugenda bicuma bigira imbere ndetse bigarurira

ishyamba e makumyabiri na gatatu bya binyuze ku buyobozi bwazo yemwe nta tangazo cyangwa se andi makuru ajyanye n'iyo nkuru bwari bwatangaza mu gihe rero ababa bagize icyo babitangazaho twaza kubibabwira ariko muri aka kanya igihe hari n'iryo tangazo abantu bamaze kuba ngenda nkubwira ariko nanone amakuru ahari yizewe dushingiye ku mibanire y'abaturage ndetse n'uburyo makumyabiri na gatatu iri kugenda ibana n'abaturage mu bice byinshi yamaze kuba igenda igenzura mu ntoya bimeza ko bidashidikanywa ko abangaba rwose barimo baragenda bajoyininga kino gisirikare kuba ushake ni nabwo urtyo nkubwira ngo amakuru nkaya ngaya reka tuyakomereze kuri iyi nkuru